The Ben, telefone yawe yarabuze mu Burundi, abantu baravuga bati irabuze koko, urareke ugura indi. Tugeze mu Rwanda dusanga RIB yakurikiranye ikirego cyayo, bata muri yombi Eric cyangwa Yes. Yitwa The Ben Mugisha Benjamin, akaba akubutse muri Canada muri Ottawa. Ben, welcome. Igitaramo wagiyemo cya Rwanda Youth Convention cyagenze gute mu mboni zawe? Cyagenze neza cyane, Youth Convention yagenze neza. Yahuje Abanyarwanda baba muri North America, cyane cyane urubyiruko. And it was a success. The Ben, wagiye warapromisinze abantu kuri buze kubahereza track ebyiri, harimo iya gospel ndetse n'iy'urukundo. Turaza ubu ngubu duhite twitegura indirimbo cyangwa ugiye kwitegura ubukwe nk'ibisanzwe? Ngiye kumwitegura. Twitegura iya gospel cyangwa iy'urukundo? Ngiye bibanza ibyo ngibyo. The Ben, mu kiganiro watanze uha urubyiruko mbere yo gutarama, wavuze bimwe mu bintu byagufasha imyaka 15, ariko ugaruka ku mpamvu abafana ubateza irungu n'inyota, uravuga ngo ubu uhugiye mu bindi bitanga umusaruro, twagira ngo umare impungenge abafana. Utubwire ni ibiki uhugiyemo hirya y'umuziki? Nabyo ni ibanga, ni ibintu bipersonnel, ni akazi nkora ku ruhande, ni haso zanjye zo ku ruhande, ariko nizo mu by'ukuri zidufasha gukomeza kuba abo turibo ndetse no gusunika ibyo dukora. Debe, dufite amakuru y'uko watumiye muri First Family ya Uganda gutaramirayo, ayo makuru niyo? Uyakuye. Bivugwa ko ari igitaramo cyo kuri Seven, nibyo? Uganda se? Yego. Uganda hari y'ubukwe natumiwemo iyi weekend. Abantu mwemo ndabagitwa. Ariko ni gitaramo kirahari mu mwaka utaha. February hari gitaramo. Kuri 14. Kuri 7. The Ben, hari ifoto yawe yagaragaye uri kumwe na Element. Bivugwa ko iyo foto yafashwe nyuma y'uko ugarutse I Kigali, I mean uvuye I Burundi gukora igitaramo. Iriya foto koko hari project mwamwe murimo gukora na Element cyangwa wenda? Element ni inshuti yanjye, abantu babizi. Iriya foto yafashwe way before tujyana I Burundi. Yeah, I think so. Nubwo yafashwe igihe gishize mbere y'uko tujya I Burundi. So nuko abantu bahita babeshya content, ariko ni ifoto ya mbere twari turi, I think twari turi guhabwa fan, nta nubwo twari turi muri studio. Hanyuma The Ben, telefone yawe yarabuze mu Burundi, abantu baravuga bati irabuze koko, urareke ugura indi. Tugeze mu Rwanda dusanga RIB yakurikiranye ikirego cyayo, bata muri yombi Eric cyangwa se Xdira wari ni Burundi nawe. Yaba ari wowe watanze ikirego wenda muri RIB cyangwa wenda ni inzego ubwazo zabyikurikiranye? Ntabwo ari njye watanze ikirego muri RIB, inzego zabikurikiranye hagati yabo. Hanyuma The Ben, ejo bundi hasohotse amakuru avuga ko Tiwa Savage, Shiba, Diamond Platinumz bashobora kuzaza mu bukwe bwawe. Ayo makuru niyo ese? Niba atari nayo yaba yaraturutse? Aha turuka si mpazi. Mukeka ko yabaturuka? Ntabwo mpazi, ntabwo nakeka, ahubwo gusa bamwe muri abo bazaza. Diamond yarakonfirmye?
Damu inagara confirm. Oti Brown? Oti Brown ya confirm. Ya confirm. Tiwa Savage? Nibandi ba confirm. Tiwa ntago ntago tugana just like that. Abantu bakomeje kukugereranya na Bruce Melodie. Hari ni foto yari maze iminsi nabongera ku munsi wejo yiriwe Bruce Melodie ari kumwe na madamu wawe Pamela abantu bavuga ati wa mugani koko ni bibakwa. Ariko kandi ubwo Bruce Melodie ku munsi wejo yagaragaye kuri stage afite idarapo ry'igihugu. Abantu batwa mugani nyanga komeje gucimaka ko wa mugani ari uyoboye umuziki wacu. Ni Bruce Melodie ni mu Rwanda nduba njya mbigira class yego ari muri class A Bruce ari muri class A type of artist nubwango nimba alfabetizera kuri ABCD abahanzi baba ari muri class A class B class C so no numuhanzi yasokiye igihugu I feel like all of us should you know mushikira bihagije na gahunda nyiragarimo ni gahunda tukiye gushikira nuko maze iminsi muri youth convention but I think I'm going to follow up menye ko byagenze and I think I'll share my thoughts nabe uguheruka hano wavuze kuri batuvuga yuko bidakenewe bigena n'amateka y'igihugu benshi bayifata nkaho utari wayisobanukiwe na bati ko babatende bamwe batigira ngo aramutinye abandi batiye ndashaka kwatekereje ko kurwana ubundi wowe ujya kuvuga ko bata atari ngombwa kandi wenda muri industry bavuga na Kenison nimugora ne wavuze ngo ikwiye kubaho ariko mu buryo bwo gukorera amafaranga wotekereza yuko kuko bikwiye yuko we na Bruce Wayne hategurwa icyo gitaramo nkuko namuyobokiriza kubikomozaho kigamije kuba hareba kuko isabafana n'ababimeze bite ariko abumukunzi w'umuziki nsubije mu magambo magufi kuri cyo nk'icyo n'umuntu nagisubije aho bishize hakwikoye igitaramo hakwikoye igitaramo for sure gishimisha abanyarwanda and I'm pretty sure ko kizaba ubwo ya stade bari kutwubakira his excellence niyo mbona tuzakora mu gitaramo umva ugihuriyemo na Melodie itayo aya bato se n'umuntu abantu barimo kuvuga kandi ndi kuvuga ko igitaramo cyane na Melodie the band the band ni natuna kare ngumvikanya kuri imwe muri radio zikomeye muri Afrika uvuga ko ugiye gushyira hanze album hariho abanzi bajya bakomeye ndetse abantu benshi batangiye kuvuga ati wa Savage kashobora kuzaba ari kuri album ariko ntekereza ko imyaka igiye kuri 5-6 gutyo nta kintu gihari sometimes abafana bakavuga ati the band abatubeshya ndetse n'amagambo menshi bakanakoresha n'imvugo zikakaye turaza kubona The Ben uri buze gushyira hanze singo na pressure uri buze kujyaho cyangwa nago biri buze kugaragara nkaho abafana babeshye kandi ari bo bakunzi babo kuko bahe singo cyangwa ahubwo kuba nyine abo bantu bose wabijeje bataraboneka kandi sometimes cyaje bari muri prime time kandi ubu ngubu yenda yakorabo n'igihe effect niyo yari kugira cyaje ari ukuntu abafana pressure yabo ntayigenderaho yego ariko nanone nari nk'umuntu nigenderaho sometimes kuko nibo dukorera so nani isigura ku banyarwanda bose apana abafana ba The Ben ku banyarwanda bose muri rusange kuba njya mvanga music n'izindi business zanjye sometimes nka ntisanga mu gikuri nibagiwe byo music nsaba but I promise them ko uyu mwaka ndetse n'umwaka utararangira nubwo ufite stress z'ubukwe hagomba kuba a new wave indirimbo yaba yasohoka mbere y'ubukwe cyangwa n'inyuma yawe possibly kwa soka mbere y'ubukwe hanyuma uri inshuti na Melodie cyane ni umuntu umwe agrandinganye since 2010 ni ibintu bya danje hanyuma kuba Melodie bishobora kuba bivuga ko agiye gukora gospel ndetse nawe akagaragaza ko yeguriye Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi iryo jambo cyangwa iyo neruru ivuga ko Melodie yigiriye muri gospel ku mutima wa The Ben ibintu yakira gute ibintu bishimishije yeah first of all and choice nkiri yani choice ikomeye nubwo je arako akantu ntemeranya na Melodie nuko Melodie yahoze ari gospel Melodie yahoze ari gospel urumva Melodie yahoze ari gospel na mbere yuko avuga ko ari gospel Melodie ni umuntu arabizi ko namwigiye ibintu byinshi by'ubumana ndetse niba mu mpamagara kandi ati ese wakurikira video uno mupasi ari kuvuga ibi so Melodie to me has always been umuntu ukunda Imana hanyuma Ben abantu bakuzi bavuga ko uri mwiza cyane cyangwa se ufite buretse gato muri gospel uri mwiza cyane kurusha muri sekira nawe ni kubyize ababivuga ni abanzi ko njyewe ni ikintu cyo gicaniro mva kuri gospel ariko nemera ko imiziki dukora ni imiziki igafasha abantu bose muri rusange
rusange ifasha ingo ifasha cyangwa batandukanye ntago bigusunikira muri gospel nawe se umunsi ariko gospel mura mujyana cyangwa nababwiye.